Urugwiro wabonye ko Perezida Kagame yagiranye ibiganiro na Blinken Anthony wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bibazo bya Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Barasa ku munsi w'ejo twari twaganiriye ku bibazo biri muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu biganiro byinshi bitandukanye, tuganira ku bibazo biri muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, ariko n'ibibazo bitarangira, niyo mpamvu bihora mu makuru. Perezida Kagame yagiranye ibiganiro kuri telefone n'umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Anthony Blinken, cyagarutse ku bibazo by'umutekano muke muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Itangazo ryashyizwe hanze na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika rivuga ko Blinken yagiranye na Perezida Kagame ibyo urugendo umunyamabanga wungirije wa Amerika Victoria Nuland aherutse kugirira i Kinshasa. Kuwa kane tariki 6/2023 Perezida Tshisekedi yagiranye ibiganiro na Nuland. Nyuma yabyo Nuland yabwiye itangazamakuru ko baganiriye ku bibazo by'umutekano mu burasirazuba bwa Congo bikomeje koreka abaturage. Icyo gihe yanavuze ko Amerika yahaye Repubulika ya Demokarasi ya Congo inkunga ingana na miliyoni 48 yo gufasha abaturage bo mu burasirazuba. Blinken yabwiye Perezida Kagame ko inzira ya diplomasi ariyo ikwiye mu guhosha umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi. Asaba impande zombi gufata ingamba zatuma bigerwaho. Ibi biganiro bibayeho nyuma y'iminsi RDC isohora amatangazo avuga ko u Rwanda ruri muri gahunda yo kurushoza intambara kugeza naho byasabye ko guverinoma y'u Rwanda ibivuguruza. U Rwanda rwavuze ko RDC ikomeje gushaka urwitwazo rwo gushoza intambara no gushakisha impamvu zo kugaba igitero ku butaka bw'u Rwanda, ari nako ikomeza guha intwaro gutera inkunga no gukorana n'umutwe wa FDLR wasize ukoze jenoside mu Rwanda. Raporo yaro niheruka kugaragaza ko Leta ya Congo yahaye intwaro imitwe irimo FDLR kugira ngo ifatanye n'ingabo za Leta mu kurwanya M23. Ni byinshi baba baganiriye, ariko ibirebana n'umubano hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Congo ntabwo meze neza. Yewe ntabwo meze neza cyane kuko hari ibibazo bitandukanye n'uko byari bimeze mu minsi ishize, kuko muri iminsi ya vuba uretse ibyo kureba mu minsi wenda ya kure mu ntangiriro z'umwaka cyangwa umwaka ushize hagaragaye ibikorwa by'umwuka mubi. Ingabo z'u Rwanda zavuze ko hari ibikorwa bya FDLR biri hakurya y'umupaka. FDLR kwitandukanya na FRDC biragoye. Babyibuka Colonel Diarasa ari mu burengerazuba bw'u Rwanda abwira abaturage murabe maso, mwitonde, mwirinde, FDLR ishobora kwinjira aho hantu. Mu nyusa za magendu niho FDLR ishobora kunyura ikazi igahungabanya umutekano w'u Rwanda. Hadaciye kabiri tubona itangazo rya Repubulika ya Demokarasi ya Congo rivuga riti u Rwanda ruri kwitegura kugaba igitero ku butaka bw'u Rwanda. Ngo u Rwanda rwasohoye itangazo supertext yo gukurikira FDLR bakagaba igitero ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo, ariko iryo tangazo nta ryari ryasohowe aho Leta y'u Rwanda isanzwe inyuza amatangazo. Mu minsi yakurikiye nibwo twumvise Repubulika ya Demokarasi ya Congo ivuga ko yasubije inyuma igitero cy'ingabo z'u Rwanda ku butaka bwa Congo n'ibindi byakurikiwe. Navuga ko umwuka utameze neza, kuba Blinken n'umukuru w'igihugu baganiriye ku bibazo biri mu burasirazuba bwa Congo, ku bibazo biri hagati y'ibihugu byombi u Rwanda na Congo, mu gufata inzira ya diplomasi mu gukemura ibi bibazo, twakizera ko mu minsi iri imbere hari kiri bukorwe wenda inzira y'ibiganiro igatangira ibintu ibibazo bigakemuka ibihugu bikongera bikabana neza ikibazo byahoze. Urumva twakunze kugenda tubigarukaho iminsi ku yindi, ibibazo biri muri Congo ni ibibazo by'abanyekongo ubwabo. Ibyo ni ibintu binazwi cyane kandi igiye kureba usanga ari ibibazo ahanini bihera ku mateka, ku mateka y'uko Afurika yigabanywa ndetse na Congo baza kuyigira igihugu kinini. Buriya usibye no mu burasirazuba bwa Congo no mu burengerazuba bwa Congo, Congo baragiye barayikata iragenda bayishakira icyambu cyitwa Matadi, iragenda igera hafi kuri Atlantique. Yes, usi Atlantique hafi ya Congo Brazza, byari mu rwego rwo kugira ngo iki gihugu kigere ku nyanja. Ariko ibyo ni ibyakozwe n'abakoloni cyane cyane b'Ababiligi, cyane cyane ko iki gihugu bakitaga ngo Congo Leopold, Congo Belge. Noneho kapitali umurwa mukuru ukitwa Leopoldville. Leopold yari umwami w'Ububiligi.
noneho icyaje kugaragara nuko Kongo muri dare zane 60 mu myaka ya 60 yari iri kwibere yari iri kwibere ry'abaki ry'ababirige kupira hano kuri Kinshasa eh reba abantu bese umuhondo bakuruye bakuruye kare akantu bakuruye bavuga ko kacaga karaka Kongo Brazzaville abazi by'amateka Kongo kugira ngo bishyire ku cyo bita Océan Atlantique inyanja ya Atlantika igira hariya abantu babyumve neza abana bisobanukirwe no kugira ngo uburyo Kongo icyo gihe abakoloni bayikolonizaga babone uburyo amato yabo azajya atwara amabuye y'agaciro adaciye mu kindi gihugu ahite yambuka ajye mu nyanja ajye ku mugabane w'Uburayi ajye mu bihugu by'Ububiligi n'ibindi abantu babyumve neza ikibazo cya Kongo bakunda kubigarukaho nabo banyamerika n'abandi bakabijyaho ugasanga rimwe na rimwe baravuga ngo u Rwanda ngo niruganire na Kongo ariko wajya kureba bo ibintu barabica ku ruhande ibibazo bya Kongo bimaze imyaka n'imyaka byaratewe n'iki n'abakoloni ni ibintu abakoloni bakoze ku bushake bwabo bagiye bafata imipaka bayikata uko bashaka abisanze bavuga ikinyarwanda bamwe bakatiraho bajya muri Kongo aho ngabo kugeza kuri uno munota ntago bameze nk'abene gihugu b'abakongomani babafata uko bashatse ubundi rimwe na rimwe bakanabanena cyangwa bakabavangura barababwira ngo rentrez chez vous yes mutahe iwanyu ibyo twabwiye sasa iyo tugiye kubona nka Amerika ivuze ngo igiye kuganira ngo n'ibi bihugu ngo ku kibazo cya Kongo ngo u Rwanda njyewe ku giti cyanjye ngiye uko mbibona no kuyobya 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 uburari kuko yaba ari ababirigi yaba ari abanyamerika iki kibazo cya Kongo barakize kandi bakigizemo n'uruhare aho kiri kugeza kuri ubu kugeza aho noneho ujya kureba ugasanga urumva bamwe mu bayoboye igihugu cya Kongo uhereye usibye Lumumba Patrice Emery Lumumba no ku munsi w'ejo twabivugagaho we yanze kubingaruzwa muheto yanga kudiktwa ni ukuvuga kumubwira ngo cahacahacaha kumuvugiramo noneho baza kureba baravuga ati uyu muntu biragaragara ko afite tendance yo kujya ku yindi bloke bari bahanganye nabo ariyo y'abakomunisti icyo gihe yari RSS nibwo baje kumwikiza baza gushyiraho uwitwa Joseph Désiré Mobutu ari waje kwitwa Mobutu Sese ko kugenda wa Zabanga nawe kijya ku butegetsi yazanye ibyo bita ngo l'authenticité kwerekana ko abanyamahanga bashaka kubakoloniza cyangwa kugera gutera amazina yabo ariyo bitwa n'ibiki byose arahindura ariko ntago yigeze ahinduka ngo ayakomeje kuba igikoresho cy'aba bantu gusa nibyo twagarukaga kuri uno munota iyo ugiye kureba mu burasirazuba bwa Kongo kugeza kuri uno munota twanabigarutseho ku munsi w'ejo duhora tunabivuga hari imitwe irenga 130 ikora mu burasirazuba bwa Kongo ese iyo mitwe yose igera ku 130 yabaye 2063 iyo mitwe yose niyo u Rwanda rushyigikiye iyo mitwe u Rwanda rwo ruteze igihe cyose muri ntuza ahubwo u Rwanda ibi bihugu byateye imbere dukunda kwita ngo byateye imbere ntuza harimo Amerika n'Abafaransa n'abandi bashaka kuyifata urumva nk'insina ngufi bumva ko igihe Kongo itatse gatakana u Rwanda urumva bazajya bavuga bati tubonye uburyo tugiye kwinjira muri iki gihugu twitwaje urwitwazo kubera aba bantu biriza urumva icyo ni ikibazo nyamukuru gikomeye hano bakubwira ko abantu bakomeza kwiriza nk'abana ni gute igihugu kingana kuriya gifite imitwe irenga 130 urumva kigira gutya kikavuga kiti hari umutwe ufashwa n'u Rwanda ibibazo bakabigira rusange ibindi bibazo niba nabivuga hari ibibazo byinshi biba muri Kongo za ituri n'ahandi hari byagiye bibaza za ahandi mperuka kumva higeze kuba ibibazo nihera ngira ngo ni hafi ya za Lubumbashi ahose ahandi hari muri bahita gute hano hari ibibazo nabwo bishingiye ku moko hagati na hagati ku moko haza n'imitwe imwe yitwara gisirikare urumva ibi byose ntago banegereye n'u Rwanda sasa ikintu ushaka kuvuga iyo ugiye kureba nk'aba bantu bavuga ngo baravuga rikijyana hirya no hino ku isi bafata ibyemezo mu kanamaka k'umuryango w'abibumbye bafite n'ibyo bita droit de veto buri gihe ibibazo bashaka abandi babyegekaho noneho kubyegeka ku bandi kuri bo birabafasha kugira ngo ubutegetsi buri hariya
berekane ko banabushyigikiye banabuteye inkunga muri za gahunda zabo dukunda kugarukaho ibyo bita agenda cache no kuvuga ko hari impamvu iba yihishe inyuma y'ibyo bino umuyobozi uriho bazamukoresha muri uru buryo runaka bagamije kugira gute kugira ngo cyagihugu kigumemo akavuyo ariko bagamije kugira ngo ijambo ryabo bashaka ryumvikane kandi rihoreho ni nayo mpamvu bavuga bati tuzakora ishoboka byose nibwo nkubwo hari ikibazo kimaze imizi kivugwa cyuko Monisco bayihaye igihe kugeza mu kwa 12 kuri uyu mwaka ishobora kugenda niba yamaze kugaragaza ko akavuyo gahari gakomeje kuba hari igihe bazahindura misiyo ya Monisco Monisco bavuga ati niguma hanga ubundi se murage kibibazo bigihari iyo kuhaguma kwayo bamwe babibonamo nk'ikintu kizafasha kizatuma bimwe muri ibyo bihugu bishobora gukomeza kugira ijambo ku buyobozi bwo muri ko barasane naho hantu haba harimo urujijo rutumvikana utangiye ubisobanura abateje ibibazo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abakibitezana n'uyu munota ese iyi Monisco ihari ihagaze ihagarariye nde inyungu nizande uko gukora ku mazi kugizana n'uyu munota nibande babyungukiramo none wa muntu uri hejuru y'ibyo bibazo byose ariko uri tremare mu kwiyerekana imbere y'amateleviziyo wiyerekana nkaho ari umukiza savior cyangwa umukiza muri bibazo noneho akaba ari utanga amategeko yanyuma n'ubundi mu gihe Afrika tugitegereje amaso ko dukemurirwa ibibazo n'abaduteje byo bibazo in first place ibibazo ntago abanyarwanda n'abanyekongo babyiteye kugira ngo hahore hari ikibazo abantu bapfa buri gihe kimara imyaka n'imyaka ntabwo uru Rwanda Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byabiteye ni bihugu byari bituranye imyaka n'imyaka bagiranye ibibazo ku buryo bwa cyama ariko bakongera bakabikemura uku kuntu ko kuvuga ngo igice kimwe cy'abanyarwanda gikatiweho umupaka n'ubutaka bw'u Rwanda busigaye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni kakayuzi ko mu rubibi bimeze nka Kashmir bimeze nko mu Buhinde na Pakistani abaturage bamwe baturuka ku butaka bumwe bahora ku munsi w'ejo nibwo nabonye abahinde bizizaga independence babonye muri nyuma y'intambara y'isi ya kabiri bimeze nk'aho babasigiye makano Kashmir na Pakistan aho bitandukanye ho gato kuko buri za Kashmir zo ihora itangaza kwigenga ntabwo ndumva kivu cyangwa ariko ibyo nabyo kwigenga muri mese ntabwo twabyumvise bitangira kugwihwiswa ninge niho bitandukaniye ntabwo turumva abakongomani bahaguruka cyane cyane mu burasirazuba bwa Kongo bavuga ngo turashaka ubwigenge bwa Kivu urumva nibigera ku rwego biramutse bigeze kuri urwo rwego biramutse bigeze kuri urwo rwego byaba ari ibintu bamwe byabashimisha haba nanone biteye ikibazo ku rundi ruhande gusa igiye kureba ikibazo cyo muri Kongo twabivugaga ese Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziza muri ibi bibazo abantu barabyibaza kuzihe inyungu k'abakongomani ubwabo bashobora kwicara ikibazo bakakirangiza ese nikuba ko hari ikibazo cyananiranye ese ni ikibazo kitabonerwa igisubizo yewe nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishobora kubagira inama ariko buri gihe iyo ujya kumva ngo ibikubwira ngo ibihugu runaka ngo turabizi ko muri aha bigeze gutangaza bavuga ngo ingabo z'u Rwanda ngo ziri muri Kongo ngo muzihakure ubyibuka ko bigeze kubivuga mu myaka yashize mu minsi yashize ibyo kandi bimenyetso reka nkubwire n'ibimenyetso bihari bifatika berekanaga ikindi nanone ishaka kuvuga hanga gikomeye ni ukuvuga ko niba abaturanyi baturanye bashobora kumvikana abandi bakagirana inama ariko ikibazo cy'abakongomani ni ikibazo cy'abakongomani hagati yabo ni ukuvuga ko wenda bamwe badashaka kumva inama ariko abakongomani iki kibazo bashatse umunsi umwe bakwicara bakakirangiza ntabwo ari ukuvuga ko ari ikibazo cyagombye kuba ingorabahizi ngo gifate isi yose cyangwa gihore gikururana ahubwo bashake kusa bakomeze kugenda bakegeka ku Rwanda ibi bintu tunabyo no kuyandika makuru ni uko ikibazo kiri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo tuvugishije ukuri ntabwo kizigera gikemura n'abanyamerika ahubwo ndemeranya nawe abanyamahanga bashobora kubagira inama ubwabo bafite ubushobozi bwo kugikemura mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko umukuru w'igihugu ugeze kuvuga ati ese ingabo z'u Rwanda ziri muri Kongo aravuga ati ntabwo ziriyo iyo ziza kubayo ziriyo ziba zarakemuye ikibazo cyananiwe gukemurwa na Monisco ihamaze imyaka 30 ubanze barebe iyo ni Monisco imaze imyaka irenga 22 kuko ziki muri Kongo ni nations ni ifite ibikoresho byose n'ibyangombwa byose kuko ahangaha abantu barebwa n'ikibazo direct nibo bakwiriye kugikemura kuko mwebwe u Rwanda muzi icyo Kongo ikumariye mu buryo bwo gufatanya mu bucuruzi no kugira abaturage benshi ariko nanone
ufite impungenge nk'igihugu umutwe wasize ukozesha jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 umutwe uri kurera abana muri ideoloji twabonye ama interview muri za 2008 s'abana abana babandi bitaga kadogo kera b'imyaka 10-15 bari kuvuga bati tuzagaruka mu Rwanda ariko ati turashaka ku extermina letutsi noneho impungenge z'u Rwanda urazumva kuko bahora bavuga bati twebwe FDLR turi kwavanza tugana Kigali ntabwo twavanza tugana Kinshasa nta kibazo dufitanye na Kinshasa tugifatanye na Kigali noneho n'impungenge za Republika Demokarasi ya Kongo zikumvikana bakavuga bati natwe dufite ibibazo biri mu burasirazuba bwa Kongo imitwe yose yitwaje intwaro y'ibihugu by'amahanga ikorera mu burasirazuba bwa Kongo ibyo ni ibibazo bihari ikazi igahungabanya umutekano w'abaturage bacu hari n'imitwe interne ishaka guhungabanya umutekano wacu ni gute twakumvikana aba baturage turabaha protection gute nk'abandi baturage ba Kongo turabafasha iki kugira ngo nabo biyintegre muri communauté congolaise ntibibe nkaho ari ukubatererana aho ngaho ikibazo cy'abagikemuze kuko Kongo icyubuze ntago ari ubutaka bwo gutuza abaturage bahunze ngewe ikintu nemera munini icyo Kongo ibura ni ukureka kumva amabwire y'abakure icyo nemera bakeneye kuza ku kubateranya n'abaturanyi kugira ngo bazahore baza kabaje gutanga support support itagomba gutanga n'igisubizo kuko baba bakeneye gukora mission y'igihe kirekire hari ikintu cy'abanyarwanda barasaba barubwiza ukuri ubu ngubu ibihugu byose byo muri drone binaniwe gukemura ikibazo cyo muri Kongo mu myaka 2 cyangwa mu mwaka 10 urumva ariko bakeneye kubiproronja mu myaka 20 mu myaka 30 urumva nibwo bazavuga mukanya habamo ibyo bita agenda kashe abantu babyumve neza hari ikindi kintu kiba kibyihisha inyuma nicyo dushana navugaga mukanya igihugu cya Kongo urebye ukuntu kingana urebye ubutunzi gifite urebye abaturage gifite ni kimwe mu bihugu bifite ubukungu bwinshi ku isi ariko ubwo bukungu nta kintu bumariye abanyagihugu ba Kongo byatewe n'iki byatewe nuko ubuyobozi bwagiye bujya busimburana ntacyo bwigeze bufasha kugira ngo abantu bo muri kiriya gihugu barusheho kubyaza umusaruro bukungu ahubwo hagiye hazamo umwiryane wo kubashwanisha bikagirwamo n'abande ukwenyegeza ku kuboko kw'amahanga cyane cyane ntabwo ari ibihugu by'abaturanyi ntanubwo ari ibihugu by'abaturanyi ahubwo tugiye kureba no mu myaka ya kera za 60 Kongo kibona ubwigenge ntabwo iki gihugu uburyo cyabonye ubwigenge ntabwo cyatekanye babonye ubukungu gifite baratekereza bati ese iki gihugu koko kizagira ubukungu kimara imyaka n'imyaka nikishobora kwigira kigakora ibishoboka byose tuzaba tukigifiteho ijambo nge niko mbibona iryo jambo rya Kongo rero bakoze ibishoboka byose kugira ngo Kongo idahorane ijambo ariko bakaza abantu bameze nk'abakiza bashaka kwerekana ko bayifitiye impuhwe ariko kandi batayifitiye impuhwe mu kinyarwanda bisobanura neza baravuga ngo inshuti urumva inshuti hafi ikurutira umuvandimwe wakure bisobanuye ko Kongo yagombye kubana neza n'ibihugu byose bituranye nayo usibye no kuvuga ngo ni Rwanda ngiye kukubwira ko kuva no mu myaka yashize Kongo Brazzaville na Kongo Kinshasa bisa naho bitameranye neza ni ibintu byakunze kuba abakongomani bo muri Kongo Brazza na Kongo Kinshasa kubera ko bamwe basa naho bapingana n'abandi kandi normale n'abaturage bamwe bagombye kubana neza abantu bo muri Central Africa na Kongo Kinshasa ibyo nibe wenda abaturanye hari giye batabura uto twuntu ariko dushyize mu gaciro bagombye kubana neza ese nicyo ngarukaho ibihugu yaba ibi bihugu by'ibihangange ngiyo kintu mbona byagombye gutanga inama kugira ngo Kongo itekane igira amahoro ariko ntabwo byagombye kwimpoza ntabwo bikwiriye tubyumve neza kuko birempoza bigira bikavuga ngo mugire gutya ngo mugire gutya ngo mugire gutya ngo mugire gutya ngingabo nyazanyu zira ngo muzikura ngo mugire gutya na gutya ugasanga icyo nicyo kibazo kubera ko abantu uzi impamvu Abdurahi hari igihe ba bantu bafitemo byari nakubwiraga inyungu zabo zishe badashaka kwerekana ikindi nanone hari icyo bashaka kuzageraho mu gihe runaka bari guteganya kandi noneho bashaka kubyereka abanyagihugu cyangwa abakongomani cyangwa abandi bo muri Afrika bagashaka kujijisha bagamije ikindi kuko Kongo ibihugu bya Afrika twabigarutseho no ku munsi w'ejo uri twa
George ni Emeroni abigarukaho ibihugu bya Afrika bimwe mu bihugu byakolonije Afrika ntibyifuza ko ibihugu bya Afrika bitekana bigira amahoro byifuza ko ibyo bihugu byahora bikaba bihora mu butindi no mu bukene buhoraho kugira ngo bya bindi bize nk'abantu babakiza bagiye kubaza baje kubafasha kandi batabafasha ahubwo rukubasahura ntago babafasha kuko baza ko bamafasha Afrika iba yarakemuye ibibazo bitandukanye none se ni Afrika imyaka yose ibaye irafashwa ihabwa inkunga ihabwa imfashanyo ihabwa inguzanyo none se Afrika ibibazo byayo birashira bishira gute se narasi ikibazo kuri Afrika bishira gute none se abaturage kimwe cyakabye kibatubyongera kurusha cyatu mugabane wa Afrika nibatuye mu mwijima nta muriro bafite nuvuga ngo ibi ni agahenda abana bakwereka ko bagufashije ariko barabizi neza ko wowe ubwawe wakifasha kurenza uko ufashwa baraza bagasahura abaturage bawe wagakoresheje mu guteza imbere umugabane bakavuga ngo tugiye kubaho ubuzima bwiza muri Amerika bakagenda bwa buzima bwose bwabo babayeho muri Afrika bakaba zero ngiye kukubwira ikintu kimwe gikomeye muri iyi minsi cyane cyane tugarutse kuri Kongo kuri Kongo ibihugu bikomeye cyane cyane wenda twavuga nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika u Fransa ubwongereza ubushinwa uburusiya n'ibindi bihugu bimwe na bimwe birasa naho bishaka kwinjira muri Kongo ku ngufu ko byagenda kose kuko amakuru ya vuba avuga ko igihugu cya Kongo ubu kwisi nicyo gihugu cya mbere gifite amabuye yitwa lithium. Lithium rayas. Ayo mabuye yitwa lithium ubu ngubu bakubwira ko gahunda zihari z'umuryango w'abibumbye nuko kugeza mu mwaka wa 2030 niba nibuka neza ibihugu hafi ya byose ku isi bizaba bikoresha urumva ibinyabiziga bikoresha batteri batteri rero buriya nyinshi zikoresha umuriro w'amashanyarazi zigomba kuba zifite lithium none ngo bararebye basanga Kongo Kinshasa buriya Kongo Kinshasa ni kimwe mu bihugu Imana yaremye neza ishyiramo ubutunzi hafi ya bwose amazi menshi amashyamba amabuye y'agaciro ibyo byose Kongo irabifite none bimwe mu bihugu bikomeye by'ibihangange birasa n'ibishaka kujya muri iki gihugu kwangira ijambo bimwe ngo biragenda bikaganira na Tshisekedi uyobora iki gihugu tuzagufasha buri abuhugu butoya bwo mu rasirazuba tuzabwikiza tuzabikora ibi nibi ibyo biravugwa ni bivugwa n'ibitangazamakuru bitandukanye igihugu cyitwa Kongo Kinshasa nicyo cya mbere ku isi ubu ngubu ukurikirane neza gifite lithium nyinshi none umwe ku 2030 icyo bita lithium ni izabyo buyisi mu bijyanye na energie zikoreshwa cyane cyane mu binyabiziga umufaransa arashaka kuhinjira umurusiya arashaka kuhinjira umunyamerika arashaka kuhinjira umushinwa arashaka kuhinjira umuhindi arashaka kuhinjira urumva ibyo byose rero baragenda bakiyegereza bakavuga bati hari ibindi bihugu bibaderanja twebwe tuzaza tubafashe uzajya kureba ukuri ubusesenguzi bwawe bazagira gutya bavuge ngo Kongo Kinshasa tuyihaye imfashanyo ya miliyoni 50 z'amadolari urumva ariko niba ajya guha nk'u Rwanda cyangwa Burundi babukubite miliyoni imwe y'idolari cyangwa ebyiri kugira ngo barimo kugira gute kuresha ni nko kuresha ikimasa muzikuresha ikimasa kijyana mu ibagiro kwa kundi ikibasa bagenda bakiresha buhoro buhoro bakiresha we bagiye bashaka kugikinja cyangwa kugikwana nta rundi tuvugisha ukuri nta runta abakongomani badukurikira barahari benshi bamenye ko ibyo bihugu byo muregera zo babwisi nta rundi rukundo bafite ibyo bihugu icyo gihugu cyanyu nukubera amabuye y'agaciro Kongo ifite barimo kureba akavuga ngo niyo azaba ahatsi mu bijyanye na energy cyane cyane ibikoreshwa muri muki mu binyabiziga ariko yiye kureba neza ubusesenguzi bwacu cyangwa ugakurikira n'icyo ngicyo ibindi bihugu bazi ko badafite izo ritumuzi nka gutya ariko baravuga ati iki gihugu abariho bose tugomba kureba ukuntu twabakurura tukabiyegereza barasa ni Kongo yo tuyigarukaho buri munsi reka uyu munsi tubaducumbikiye hano gusa birakwiye ko abantu bafungura amaso bagakunda ibihugu byabo aho gukunda inyungu ziturutse ku ruhande kuko ntago wambwira ngo Rwanda ruri mu mufatanye ruri gushaka kukubanira nabi
Amerika abongereza n'abafaransa bari mu birometero ibihumbi ijana ibihumbi cumi ibihumbi cumi na bitanu nibo bashaka kukubanira neza kandi rimwe na rimwe na bya bibazo byanyu usanga batanabizi neza batanabimetiriza nubwo bashaka ko mubikemura barabizi n'igihe badashaka no kubimenya ahubwo ntabwo bashaka ko mubikemura kuko nimubikemura muzagira iniyo kandi iniyo fera force ntayo bashaka iniyo fera force ugwa ibaze nk'ubu iniyo ituma mugira ingufu Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yarigiye kuza mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba Afurika y'Iburasirazuba buryo n'ibihugu bitakunze kugirana ibibazo cyane niyo bije barabikemura barabikemura hagati yabo Kongo izanye population ya miliyoni hafi ijana zigiye kwiyongera mu baturage bahari noneho hagiye kuba free movement miliyoni hafi ijana isanga miliyoni ijana na mirongo inani urumva kuba hafi miliyoni magana atatu abo baturage nibishyira hamwe bafite ibibazo yego bafite ariko bazabanza babikemure ni ingufu hagati yabo n'ubuhahirane bwabo buzatuma abaturage batera imbere nibakora arume ikomeye izabanza ize isukura amashyamba mu burasirazuba bwa Kongo uko kuyasukura aba bagashaka buhake bose bayarimo bazavamo n'ibibazo byose biri muri Kongo bizakira uko kubishaka kubikemura rero nibyo badashaka kuko Kongo itanze contribution mu muryango wa East Africa East Africa ikiyunga hamwe warabibonye ejo bundi Julius Malema bivuga ngo uburayi nta mipaka bugize niyo mpamvu buteye imbere na Afurika tugomba kubaho nta mipaka dufite ariko iyo wabanza wimagine ukuntu umwami w'Ububiligi agira gutya agafata Kongo kavuga ngo ni Kongo y'Ababiligi akayigabira noneho akajya twaraza uranium za oro n'iki za ubundi bya byose noneho abatabikoze ku bushake atabwego mu bikore gutya bajya kwivumbura bakabica bakabamara utuje kota ye nicyo ngabwira baramwampitana n'abakongomani tuganira cyangwa n'abandi abanyafurika ni bamwe ntibagombye no kugirana ibibazo kandi noneho ikintu ndi gukunda muri iyi minsi abaperezida bose ba Afurika barahagurutse barimo kuvuga usibye babandi bamaze imyaka mirongo itanu mirongo itanu hafi mirongo itandatu barabaye ibikoresho byabagashaka buhake cyangwa by'abakoroni nibo baceceka barimo ba Paul Biya n'abandi bose ariko noneho abasaza noneho bamwe abandi bo muri iki gihe barimo kuvuga Afurika igomba turaza kubigarukaho kuri Cyril Ramaphosa abivuga avuga ati nibura ibyo mwatwibye mu myaka magana n'ishize muduhe ikirenga inyungu zirenga makumyabiri na gatanu ku ijana noneho tubane niba mubishaka haba icyo bita partenari iyo yo ntayo baguha wenda ariko byibuza Afurika nayo nk'urugero reka tuze kubigarukaho ku gihe cyabyo gusa abaserena amaposa abantu bafite ibitekerezo bavoma kwa ba Nelson Mandela kuko aba baserena amaposa batangiye mu buyobozi bwa ANC kuri ya myaka yo muri za mirongo cyenda mirongo ine n'icyenda ubwo Nelson Mandela yari ari gusohoka muri gereza abaserena amaposa nibwo batangiye ubutegetsi mu mashyaka y'abakiri bato no mu mirimo ariko bazamukira mu bitekerezo by'aba Nelson Mandela